ubushize bari bambwiye ngo urashaka kumenya ukuntu wakora amandazi ameze neza ibanga nkoresha. Uri rero uyu munsi ndi kumenere ahubwo nibyo byari binzanye. Reka tubanze duhuze urugwiro. Banza wumva uko kameze. Abanyarwanda bahoze bagira urugwiro cyane, none nawe isi yagusa igihe umurage wo guhuza abantu kugira ngo bagire urugwiro. Oya, n'ibintu nkora iyo nanyweye ku rugwiro bimwe usanga we ntaramenye ibyiza byako. Nasangaga abandi bagabo bahuje urugwiro kandi mu gitondo nkabona nibo batanze abandi ku murimo, bintera kumenya ngo ariko mfite amatsiko no kumenya ese kano ushobora kugasomeza ibyo uteka hano kugira ngo umuntu yumve umwimerere nyarwanda byihora w'ibintu bya hano iwacu mu Rwanda. Byiza cyane, jya kuri cheese bee snacks uze ugure snacks ushaka izo ari zo zose urenzeho urugwiro. Yego, ahubwo suri redi dutangire. Yego rwose, uyu nguwo ugiye kumenya uburyo ki wabonye n'umushyitsi wamukorera irindazi imeze neza akagenda avuga ati kwere. Ugiye kumenya uburyo warushatse ufite n'igishoro gike wavuga uti wundi izi ni street snacks, uburyo wavuga uti ngiye no kwikorera ibintu hariya binambesheho. Ariko rero wanyikishije icyaka rwose, gerageza twumve hanyuma unyumvise. Nta kibazo, nta kibazo. Ikintu kimwe ku kindi, yego, icyo nshyizemo uko cyitwa n'ingano yacyo n'uko kiri bumere n'ibimara guhura byose. Yego, ni ugutega amatwi kamwe ku kandi. Urakoze cyane. Ndagerageza urugwiro. Aya ni amazi. Yego, afata igikombe kimwe. Yego, ushyiremo. Hari ikintu cyaba kivanze mu mazi? Mu mazi nta kintu kimwe. Yego, ongera ikindi gikombe cya kabiri. Yego, ushyiremo. Wongere ikindi gikombe cya gatatu. Cya gatatu kituzuye neza, dore kigeze hano. Yego, ugishyiremo. Yego, aya mazi yaba ari amazi asanzwe cyangwa yajya kuri robine ufungura amazi? Yego, ni aya ngaya. Nuko uyakora kuri robine uyashyira aho ugiye uyashyira rwose agiye gukondera nta kibazo gako. Mbo, noneho ibingibi biri aha byose uri kubibona. Yego, ibingibi nibyo bigiye guhurira muri aya mazi. Yego, ikiremo ifarini. Yego, ifarini ni ibiro bibiri. Iyi sukari ni nusu. Yego, byitegereze. Aka bakita fudu kara. Yego, abandi bakita kajone. Kajone ni umuhondo gahindura ibintu umuhondo. Nugashyira muri aya mazi uri kubibona arahinduka, ahinduke umuhondo, ukavangemo ahinduke umuhondo neza. Yego, aka kaveho. Urafata aka ngaka. Ako bakita ngo iki? Bakita vanilla sugari. Yego, gafasha irindazi guhumura neza, ukarirya nyine ukumva rifite agahumuro keza. Yego, mbese nyine ukumva kaguteye apeti. Ushyiramo kamwe muri bya bikombe bibiri n'igice. Bibiri n'igice by'amazi. Wamara gushyiramo kamwe ukazana aya mata. Aya ni amata, igice cya litiro. Yego, biriya bakubwira ngo irindazi rikozwe n'amata niryo rindazi riryoha, riryoha cyane. Hoya, yego, iyo ririmo amata nibwo riryoha, ukumva rinameze neza. Ariko nanone ntabwo wakoresha amata gusa, niyo mpamvu twabanjemo aya mazi. Yego, hanyuma tugashyiramo ano mata. Ikindi ntarengubwiye, ano mata arashyushye, nayacamukije. Umuntu abanza kuyateka. Urabanza ukayateka. Akabamo akazuyazi. Aha, byiza cyane. Aya ngaya ni amagi. Amagi abiri. Yego, bafata ya magi yacu tuyamenere muri cya gipondo. Yego,
Wakurikiranye? Nakurikiranye. Ejo utazampamagara umbaza ngo ngo bya bindi. Abashyitsi mu gitondo murashaka kurya irindazi yatetse. Ubwo n'abafata amasomo. Sinabashyitsi gusa, sinabashyitsi gusa. Ibi ni bya bintu waba wifitiye n'amafaranga yawe ukavuga utangaha. Buriya mbonereho no gutambutsa ubutumwa cyangwa se ngikintu nabwira urubyiruko. Twihangire n'imirimo dukura amaboko mu mufuka. Iyi ni capamandazi. Capamandazi kwishyiramo bituma bigenda gute bimaze iki? Iyi capamandazi ndagusobanurira umumaro wayo nituyigeraho. Impamvu nyikweretse niyo yonyine isigaye ahangaho, wenda uribaza ngo kuki iyo isigaye. Igihe cyayo ntikiragera. Turafata ya sukari. Iyi sukari ni inusu. Uyishyire muri rwa ruvange rw'ibintu wavanze. Irindazi rikora uburyo ari we rimeze. Yego. Ni hatari. Ubivange. Gahunda mfite ni iyo kwigisha ifarini mu buryo bugiye butandukanye. Yego. Buriya kubikora no kumenya uburyo ki wabikora nka business biratandukanye. Kubikora ari byo wirira mu rugo, ari byo wowe n'umuryango wawe, no kubikora nka business biba bitandukanye. Yego. Ibyo byose muzagenda mubisobanukirwa. Uko bazagenda bakurikirana? Uko rwose bazakomeze bakurikirane KD Entertainment. Yego. Nk'ubu tugiye kwiga irindazi. Ejo tuzakurikiraho uburyo wakora isambusa. Yego. Benshi bajya bavuga ngo byaranyihisha ukuntu nakora urupapuro rw'isambusa ikazi imeze neza. Ariko ubu ngubu uzajya ukomeza kudukurikirana buri sambusa y'ubwoko bwose. Yego. Uzabona uburyo ikorwa. Keke y'ubwoko bwose uzamenya uburyo ikorwa. Umugati buri kimwe cyose. Kadukomeze. Yego. Turafata ya farini. Ibiro bibiri. Ibiro bibiri. Iyi mfungurire. Ibiro bibiri by'ifarini bigiye kujya mu byabanje gukorwa mbere. Twese twabonye bashyize mu ibase, hanyuma tukareba ibyo bagiye gukurikizaho. Yisukemo rwose. Yisukemo yose? Apana yose, urafata usigemo gakeya. Suka ndakwereka. Yego. Komeza usuke. Yego. Mbo. Aka gace ubusizemo warapfa iki? Ako ngako ndakwereka aho gakora. Yego. Ifarini yageze muri bya bintu byose twavanze. Kuyo uzakora bwa mbere nyamuneka uzampamagara uvuge uti ngwino wumve uko bimeze. Iyi ni capamandazi. Capamandazi kabisa. Nari nayikweretse bwa mbere Imana yibusobanuye. Ndayifunguye ntabwo nashyizemo kose. Ubundi wabanza ukayifata ugapimanya kimwe cya kabiri cyayo. Yego. Akaba ari cyo ushyira mu biro bibiri. Ese mbere na mbere ibintu byose twashyizemo hano uko nabigusobanuriye n'ingano yabyo wabifashe neza uracyabyibuka? Ndacyabyibuka. Icya mbere ufata amazi. Yego. Ibikombe bibiri. Yego. N'igice. Yego. Ukabishyira mu ibafu. Yego. Hanyuma ugafata inusu y'isukari. Yego. Ugasukamo. Yego. Hanyuma ugafata inusu y'amata. Yego. Ugasukamo. Yego. Ugafata amagi abiri. Yego. Ukayashyiramo. Yego. Ugafata capamandazi igice ukagishyiramo. Hanyuma ugafata isukari. Ugafata ibiro bibiri by'ifarini. Hanyuma ugashyiramo. Ubwo igikurikiyeho nicyo nshaka kureba. Ntabwo wabivuze wenda uko bitondekanye uko bijyamo, ariko ibyo uvuze byose nibyo byagiyemo. Habanjemo amazi ibikombe bibiri n'igice, dukurikizamo kariya nakweretse karigira umuhondo jaune bayita fudukara. Dushyiramo vanilla sugari niyo yakurikiyemo. Dukurikizaho amata. Tumaze gukurikizaho amata dushyiramo amagi. Tumaze gushyira amagi dushyiramo isukari. Yego. Ubu igikurikiyeho nicyo kigiye kubera muri iyi basi. Biragusaba kureba uburyo ngenda ubivanga. Uburyo mbivanga.
reka dutangire ubu ngubu nta kindi cyongerwamo hano nawe nuko ngenda nkoresha intoki intoki ndigukurikirana ndigukurikirana cyane ibintu birasa neza nk'ibiryoshye cyane nkurikije uko mbireba ukuntu bisa fata ka gafarini biraryoshye cyane kongeramo nkubona nagushyiramo rimwe oya nta ugera kusigaza kugira ngo cyane kugira ngo uze kugenda wongeramo gake gake yewe wongeramo nibyo biba byiza bana kiri kugenda byegera nyana byegera n'ifasha n'imbireba ntiwamenya ko ari ya mazi yavanzwe n'amazi uze kwivanga ku mbere aza gufatana ku buryo bwiza kuvamo ubukondero bifashe ku buryo umuntu akora mirindazi ubundi ibi byaherukaga ikana yose ahindura amazi divayi none bigarutse hano kwa nkubona mfata nanjye ifu nkayivanga n'amazi n'amazi musanzwe umenya uzi kuganira niyo mpamvu ugira urugwiro oya nibyo ahubwo ati kongere dusome dukomeze buriya nkwiye ku rugwiro agatege niyo mpamvu uhita ubona uretse kuvuga ko urugwiro iyo umuntu afite urugwiro agira n'akanyabugabo cyane witegereje nabirebye wabirebye birebe kabisa ubanza ukegura munsi haba hasigaye bifu kuko ntabwo hose amazi aba yahageze bino bigomba kuba umuntu afite imbaraga ibi bintu bigombera imbaraga nyinshi oya nta mbaraga nta mbaraga ahubwo ubwenge mbese ubu njyewe uri kubona nitendetsemo n'amaboko abiri ubundi byose ubikora ngura uyu ni wemenyereye umazemo nk'igihe kingana iki aka kazi nkakoze imyaka umunani yego nimara kuyikuraho ubundi nkomeze mbona yego nyuma uvuga ngo ifarini ushyizeho ikirifu ntabwo iyo wakonze ibasha kugufata nabi gufata ku ntoki urabona ikigero twavuyemo iki gikondo cyari cyoroshyemo ariko gitangiye kugenda gisa nk'ikinoga kandi ikikwereka ko igipondo cyanoze ntabwo kiba kikigufata ku ntoki byose ndagenda mbibereka niyo mpamvu mbaje kwihanagura aho ingiyi hanyuma nkomeze nikiba kitakimfata ku ntoki ntakijya gutya ngo kimfateho igipondo kiraba cyahiye kwigisha bifite n'egisipeyanse ibigaragara warabyize nyuma yo kubyiga ugira n'uburambe bwabyo byo kubikora nawe ugeze ku kigero cyo kubyigisha abantu kuko uburambe bw'imyaka umunani uzi ko byakugirira akamaro banze kubyiherana kugira ngo n'abandi bizabagirire akamaro yego ndabona ni umusore usa neza ntacyo ntabaye ubwanguze muzene kandi witeze imbere cyane rwose ntabwo nabyihererana ukomeje ugenda ureba ko nagiye nongeraho agafu nabonaga ukuntu uri kugenda wongeraho agafu kandi maze gusobanukirwa ntegereje kubona uko iri bunoge n'ukuntu uri buteke noneho nkaza no kumva ibyo wakoze uko bimeze ni ibintu byoroshye cyane ariko nawe uzi gukurikirana n'abantu bakurikira KD entertainment bose niba bakurikirana nkawe ibi ni ibintu byoroshye ubwo ejo tuzava kuri iri somo tujye ku rindi ibi tuzajya tubyigisha ama episode yego irindazi burivuye ejo tuzakora capati tuzayivaho tujye ku isambusa wakora sambusa y'ibirayi wakora sambusa y'inyama irimo inyama n'igi dufite n'akarusho ko gukora sambusa irimo umureti n'inyama ibi ni ubwa mbere nabyumva bagenda mubibona nabyo mfite amatsiko yo kureba ukuntu uzabikora ndahari rome igeze urabona yuko kabaye igipondero ndabona cyabiye neza noneho uko wabibwiraga ntabwo kigufata nari ngiye kukubaza nti urabona cyahibiwe n'iki none ikintu kinyemeje ko wakurikiranye neza uhise ureba ko kitakimfata uhita ubona ko cyahiye nibyo mbonye kuko wari wabimye hasi abantu bakurikira KD entertainment bari maso nkawe nawe kubera ko ndi kubaza ibibazo nk'ibyo ntegereza ko hari n'abandi ndi kubariza batabashije kugera hano
niyo mpamvu nanjye shababarije kabisa cyangwa bikunde bamenye yego gusa okay katukomeze aho kigeze igipondo cyahiye turi kugikura mu ibase ariko ibintu ni ubuhanga bisaba gukurikirana umwanya hanyuma kuburyo kidafata no mu ibase ucisha intoki munsi ukagenda yego ubundi igipondo cyacu ngiki ubundi kukigorora yego kugira ngo mbone uko nkikata amandazi ushobora kwibaza wabonye bikiri ifu amagi biki byose yego byaje kwegerana noneho bivuyemo igipondo byose bihuriyemo ubu igisigaye uri kwibaza ngo ni gute noneho riba irindazi kugira ngo ribe irindazi rifite mezire nka za zindi tubona uteka ukaduha nk'abakiriya ukarya ubikora gute ubigenze gute kugira ngo tubone za mezire ntugire ikibazo wowe urasabwa gufungura amaso niho umwanya tugezeho uragira utya shyiraho agafarini mu rwego rwo kugira ngo wowe igipondo ntimujye aho muhurira uri kubibona yego itegereza uru ni rwo rugero nshaka si byo ariko ninshaka ndagira gutya yego urabona iri ngiri n'iri ntabwo bingana kandi byose ubushyize mu kiganza uri nashaka ndafatira ryose rikore ryose zivuyemo irindazi rimwe rero izi ntoki ebyiri zawe yego nizo zigena uko ukora nushobora kugira utya nushobora kugira utya nushobora kuragira utya nushobora kugira utya bitewe n'uko ushaka ko riba ringana yego reka iri noneho turisubiremo tugendeye kuri iyi foromije akurikiranye yego ni ukuvuga ko nyiri guponda niwe ugena ingano y'ibyo akeneye ibyo akeneye yego akurikirana kabisa ni ukuvuga ko ubaye ucuruza cyangwa se ari byo ushobora kwakiriza abashyitsi cyangwa nawe ubwawe mu rugo ugena ingano y'ibyo ukeneye bitewe n'uko ubishaka cyangwa ubyumva dufatire urugero ku mucuruzi ku mucuruzi bitewe n'igiciro kiri ku isoko urashaka gukora irya 200 yego ni wongere kuri ana kubwije wongera kuri za ntoki ebyiri ukongeraho bitewe n'igiciro kiri ku isoko kugira ngo ukore ibyo abakiriya bakeneye ariko wenda ndumva ushaka kuzahita ukora bizinesi nanjye ndashaka gutera imbere nkakora umushinga nk'uko nawe uwukoze nanjye niyo mpamvu naje gufata amasomo hano kandi n'abadukurikira nabo babashe kuryoherwa n'amasomo baryoherwe n'amasomo kabisa nanjye kwigisha nta bute icyo ushaka cyose umbaze kuko ndaba nkifitiye igisobanuro yego aka kazi nkafite no egisipiriyanse y'imyaka 8 hanyuma umuntu agushaka kugira ngo ubashe kumusobanurira muri kumwe unamwereka uko agomba kubikora yagusanga hehe cyangwa wamwemerera ahantu nkorera ahantu wansanga uraza ndi hano nkorera hano i Masaka yego kwa Nkuba aho bakunze kwita kwa Nkubana yego ukihagera ureba munsi y'umuhanda usoma hejuru ku muryango handitseho bosezi sam shop yego aho ngaho niho wadusanga uramutse ukeneye product zacu cyangwa se ukeneye nuko nawe nk'uko waje kubyibonera n'undi wese waba ukeneye ko biba abireba apana teori akaba yanakora na pratike hari na nimero duhamagaraho umuntu agukeneye ashaka ko uza kumufasha mu rugo
kugira ngo ubimufashemo nabwo ushobora kubimwemerera na wa mufasha na kokanya andika 0783 0783 54 54 99 99 0 0 nizo nimero wabasha kuzisubiramo kugira ngo n'abadukurikiye nabo babashe kongera kuzumva. Biroroshye cyane. Yego. Tegaho wandika. Yego. 0783 63 54 54 54 99 99 0 nizo nimero. Murakoze cyane. Bigaragara ko Imana azi adakundwa n'abana gusa n'abantu bakuru basigaye bayakunda bitewe n'ubuhanga akoranye. Muvanga ya mandazi ahuzajya reka ndeke kuvuga ngo mu Rwanda reka mvuge ku isi nta hantu uzasanga irindazi nk'iri. Njye n'uburyo ndikora ukwanjye n'undi wese uzasanga akora irindazi ntuzasanga ari kurikora gutya. Bo ibi ngibi ndabona ubisoze. Ubu hakurikiyeho cooking amatsiko ari kugenda nyica kurushaho kuko ndumva mfite rwose nshaka kumva uburyo ki aya mandazi aryoshye. Ubu noneho ugiye kuribona ari hehe? Yego. Nicyo kintu ngiye kukwereka. Ehe. Noneho komeza we nabonye uzi gukurikirana. Niko nabwiye n'abantu bareba KD Entertainment nimba ariko bakurikirana nkawe n'ibintu byoroshye. Nintu byoroshye none tugiye gukurikizaho kuyateka. Yego. Reka tugende. Ushyizemo amavuta. Tugende. Mbo. Ngubu. Ubaho bigeze nafunguye gaze nkeya kuko amavuta mu gutangira nta gushaka ngo abashyushye cyane nk'amavuta agiye gukaranga ifiriti cyangwa iki biba biri ngombwa yuko abacamutse ariko gakeya atarashya cyane kuko ndashaka kubanza kukwereka uburyo wakora irindazi rikaza ryimanyuye kuko niyo bica abantu bakunda kugira ngo igisiga ngo kugira ngo umenye ngo ni gute wamenye urugero rw'ubushyuhe bw'amavuta ushaka ushobora gufata akantu gatoya ku irindazi wakoze gatoya ukanagamo wabona katabize cyane nka gutya ubwo ni ukuvuga ngo uru ni rwo rugero rw'amavuta ushaka kuko urabona karagaragara nk'aho ashyushye ariko nyine atabize ntabwo gahise kabira cyane. Icyo gihe turatangira dushyiremo amandazi yacu urabona yuko amavuta aracyatujemo ukuntu kandi anashyushye. Hari ukuntu tubona amandazi ababuye ugasanga mo imbere ntahiye biterwa n'iki kugira ngo amandazi abe adahiye? Aha ubajije ikibazo cyiza cyane ni nacyo kintu nari ngezeho cy'impamvu amavuta aba ari acamutse gutya gakeya iyo ushyizemo amavuta yahiye cyane irindazi rihita ribaguka inyuma ntabwo imbere riba rigihiye ariko gutya riragenda rigashyamo neza imbere kabisa. Mbo tumaze kuyashyiramo urayafata ugende uyacamo kugira ngo wabone akanya ku buryo gutya urabona ni mato ariko mu kanya arabyimba abe manini. Yego. Kandi no kugira ngo abyimbe abe manini ni uko washyize muri ya mavuta agize ate adahiye cyane kugira ngo ribashe no gushyimbisha. Waba ugeze aha ngaha yose hari nashyizemo ni kugenda nyacamo ni kugenda nyegura none ko hari igihe amavuta aba yahiye cyane ubigenza ute kugira ngo amavuta ye gushye cyane? Ibyo nabyo turabigeraho hanyuma ukongera umuriro babigeze aho akeneye umuriro. Yego. Iyo wongereye umuriro wabanza umuriro mukeya aba ari ukugira ngo bigende gute iyo tapu ugezeho? Aba ari ukugira ngo ribanze urabona kuri hari ukuntu uhita urishyiramo amavuta ahiye rigatangira noneho rigahita ribira cyane inyuma ubwo urumva ngo riba riri kubabuka imbere ntabwo ribona uko rishya ariko kakariro gake twatangije kagenda gacengeramo
kariho gake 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 n'imbere hagashye babizi n'ibijumbu ramutse byokeje ntago bishyira muri ramuri rugurumana siko bimeze rero mu kubanga ibi nabyo cyakoze uze gukurikirana wa mugabo we uze gukurikirana rwose uri umunyeshuri mwiza rwose arabaryoshye wowe itegereze yego Urabona tuyihoreye aha bigeze turongera twongere kuri gaze ho gakeya kuko nanone utongere yaharigeze bishobora guhita rinywa amavuta ugasanga irindazi rifite amavuta ugasanga ntabwo ari byiza guha umuntu product yuzuye amavuta yuzuye amavuta menshi ntabwo ari meza niyo mpamvu rero urasabwa gukurikirana narinjye kubaza ikibazo cy'uko kugira ngo bigaragare ko utatetse irindazi ririmo amavuta menshi n'iriteye mu mavuta menshi uba wabikoze gute kugira ngo ugiye kugaragara ko rifite amavuta menshi cyangwa se amavuta makeya inzira ni iyi ngiyi nakweretse ni uko irindazi ugera umuriro cyangwa ugabanya kugira ngo amavuta atinjiramo mbo aho bigeze turarihindura nanone ku rundi ruhande kuko uritindije kuri hindura ugategereza ko uru ruhande rushya irindazi ribura balance ku buryo iyo urihinduye byo rwa ruhande rwo hasi rwahiye ntabwo ruva hasi iyo urihinduye gushya rihita rigaruka gutya uhita urifatirana rero rikimera gutya ugahita urihindura kandi ku ruhande niyo ucunga cyane kuko ku ruhande ataryoshye dukunda rwose humura irindazi rero niyo impamvu ugira abakiriya ubatekanye ubuhanga ubwitonzi cyane ko wambwiye ko ukora ibintu wize kandi uzi n'impande uha abantu ibyo bakeneye aha turongera tugasigamo akanya tukayihorera icyo utamenyeye hano wumva hari icyo utari kumva neza wowe urambwira ukampamagara ntazi iwawe buriya na puratike barisaba nayo turongera tukarihindura ariko ku ruhande nakubwiye niyo yashya mbere y'ayandi yego ariko ushobora kuyazana hano tuyashyira ahangaha ayo ku ruhande kugira ngo aze adatandukanye n'ayandi hari ukuntu iyo hari ikintu ashobora kuza adasa nk'ayandi ariko urabona yo hagati agiye guhita ajya hehe ku ruhande aya ari ku ruhande aje hagati ibyo ngibyo kubera iki ugomba kubikora gutyo ni ukugira ngo nk'uko rimwe ryahiriye hagati rindi rikaba ryari riri ku ruhande urumva ntabwo byamera kimwe ariko nurigarura byose buri rimwe hose rikahagera biraza bimeze kimwe yisatuye ntaryoshye araryoshye cyane aha tugeze unyumve witonze kandi ukurikirane tugiye kugabanya umuriro wa gaze turawumanura kuko twari ducanye turagabanuraho 80% hasigayemo 20% urumva ni mukeya kugira ngo muri cya kibazo twavugaga cyo kubaho irindazi ridashya imbere kugira ngo nanone ryongere ribone kuko akariro kagera n'imbere rigashya neza bitababutse aho bigeze ugenda ucishamo ikirushe yego ni nko gukora amaji mana we ndareba mumva kwishyura irangi oya ishyushyu nta kuntu ritakwica kuko irindazi urabona ngaho mbwira wenda aho bigeze byamaze kuguha ishusho ababonye ubuhanga bw'uyu musore murabona yuko akora ibintu azi kandi yize kandi akunda cyane umuntu uwo ari we wese umushyitsi nawe mu rugo ushobora kubikora kugira ngo ubashe kubaka umubiri wakoresheje ubwenge n'ubuhanga wakuye kuri uyu musore cyane
ushobora gutera imbere ukoresheje ubuhanga wakuye kuri uyu musore ugafata igisoro tuzabasha kumenya ibyo ashobora gukoresha kugira ngo ugere kuri ibi ngibi uri kubona aho rigeze turongera tugabanyeho umuriro yego dusigemo 10% ry'uwo twari twacanye ibintu bikaze cyangwa bikomeye cyangwa se abantu bagenda bazana migika byo iki oya ni ibintu biba byoroshye ni ibintu biba byoroshye ubushize hari umuntu wamamagaye kuri telefone arambwira ati kabisa naguciye ahantu ukorera ati najyaga numva samu uti nkumva ni umupapa munini cyane rwose ufite inda rwose umupapa mukuru atungurwa no gusanga ibintu we afata nk'ibitangaza nyine bikorwa n'umuntu w'umusore baho bigeze noneho yahita tubavuze yo kuribwa nanjye ndakeka ari bigezweho rwose tape yo kuribwa kw'amandazi akorerwa kwa samu umuhanga mu gukora ifunguro ribereye umuryango ndetse n'inshuti ikaba yaba igezweho ubungubu tugiye kuyarusha ubungubu ikigezweho ni ukuyarura biyonari ko harimo namaze hari bisaba kugira ngo ube ubimenyereye kugira ngo ritazane amavuta rushyiraho 3 ku kirushe ntawe uranyemeza yengeke yego kandi ikindi nka gutya riba ryamanyutse wowe uhengekera aho ryamanyukije impamvu umwenyekero ni ukugira ngo bigende bite ni ukugira ngo hano riba ryamanyukiye niba bagiye amavuta yego urarihindukiza rero ukaryubika ku kirushe kabisa biravamo neza aya mandazi araryoshye ntiyabona ntaratangira gufata ifunguro ndumva rwose aryoshye araryoshye cyane n'impumuro uri kuyumva ariko ubundi uko yateka cyane wowe ntiwayahaze cyangwa nawe ugira amatsiko yo kuyarya wamaze kumenya uburyo wakora irindazi ryawe uzakenera kubyumva azaguhamagare kuri nimero twavuze haruguru 0783 63 54 59 0 abari gukurikirana bazaguhamagare hanyuma nabo bamenye uburyo ki bashobora gutegura ifunguro ryo kwakiriza abashyitsi cyangwa se mu gihe abana bari bujye ku ishuri mu gitondo bakabasha kuba bamwesha icyayi cyangwa igikoma mbere yo kujya ku ishuri cyane bo ntabwo birangiye tugiye gushyiramo rawundi ya kabiri turabanza dufunge gaze tugiye gufunga gaze muri bwa buryo bwo kugira bwo gushyiramo amandazi amavuta atahiye cyane kugira ngo yongere atuze yongere ahore ntabwo dufunga gaze gusa urumva ukeneye kubikora biri no kwihuta ntabwo wakenera akahita ahora ako kanya hari n'ukuntu ugenda ugira gutya gutya ugiye kubikora byongera iki amavuta bari gucika intege yego kugira ngo nacika intege bigende gute amandazi ugiye gushyiramo ugiye gushyiramo amandazi kandi ntabwo ushaka ko amandazi ababuka yego amavuta agomba kuba nta ntege afite
ko twamaze kuyagezamo yego turongera ducane gaze urero amatsiko warufite nayo gukora kumenya uburyo ki product yanjye yiridindazi uburyo ibintu byose mbivanga nabikweretse uburyo ritekwa bitagusabye minerivare bitagusabye minerivare yego ubundi njyewe ahanini ndashaka urubyiruko abantu ntagomba numva ukuntu umuntu we yaba ari umushomeri kandi hari ibintu umuntu aba yagakoze byanagutunga ndabona umenye gukora irindazi nk'iri bari sawa ndabona n'irindazi rimeze neza cyane abari bakurikiye KD Entertainment amasomo y'irindazi ni ahangaha arangiriye ariko ntago birangiye ibyo twakoraga turagenda dukurikiraho turagenda dukurikizaho n'ibindi ndabona risatuye nk'uko kwakundi turi kunda rimeze wow uziko ibyo wambwiye rwose ni ukuri uko wagabanyaga umuriro umbwira ntabwo mwimbere harimo amavuta menshi ndabona rimeze neza rirahiye ariko reka nongere mbumvire ndebe nyifungure imbere umuryango nkabona abana bagira ubwenge mu gihe babashe kurya iri funguro rya mu gitondo barinywesha icyayi bakagira ubwenge ntibasinzire mu ishuri kuko inzara itabishe ya nshuti bavandimwe mwarimu ukurikiye KD Entertainment kuri iri somo twari tumaze kuba ryo guteka amandazi ngire ngo mwabonye uburyo mwateka amandazi mu rugo iwanyu meza kandi afite intungamubiri ndabashishikariza rero gukora subscribe kuri KD Entertainment comment like share kuko niho hagiye kujya haca n'ibindi bibafasha kwiyungura ubumenyi muri ibi bintu bijyanye n'amafarini tugiye kubazanira amasambusa ibyo bita teta eban chapati na twa tuntu wifuza wejya muri comment wandike icyo ushaka kumenya ubundi tukikwigishe vuba cyane kandi byihuse kora subscribe kuri KD Entertainment TV